tukuye ikaze ku kibuga cy'imirwano hikomeje guhanganisha M23 ndetse na FARDC. Intambara ni kwikomeza kugenda ikomera ndetse urwego rw'intambara ruragenda rurushaho kuba rubi cyane, dore ko bivugwa ko igifaru cyagaragaye mu ibambiro, aho bivugwa ko M23 ariyo yahangamuye ndetse ikarasa ku rwego rwo hejuru iki gifaru mu mirwano yabahanganishije hafi y'umujyi wa Sake ndetse kandi muri teritwari ya Masisi. Ni nyuma y'igihe kinini bivugwa ko M23 na FARDC bikomeje guhangana ibyo ku rwego rwo hejuru ndetse buri wese bari guhiga ubutwari, ariko nanone M23 ikavuga ko ngo icyo bashyize imbere atari ugufata umujyi wa Goma, ahubwo bakomeje gukora ibishoboka byose kugira ngo Perezida Antoine Felix Tshisekedi Tshilombo ave ku izima ku bijyanye no kuba yakwemera ibiganiro hagati ya M23 ndetse na FARDC, abaturage bakabona amahoro ndetse bimwe mu byananiranye bigatangira kubonerwa igisubizo umunsi ku munsi. Ni ikimodoka cya Burende cyarimo gukoreshwa n'abarwanyi b'abacacu b'Abarusiya cyatwikiwe mu ibambiro n'inyeshyamba za M23 hafi y'umujyi wa Sake. Tugwaye ikaze ku buryo burambuye ni amakuru y'urugamba, amakuru y'umutekano na diplomasi n'ibigenda bivugwa ndetse binagarukwaho mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Ni M23 bari ubwa mbere banye natwe urebe ko ibyo maze kandi subscribe cyo turushaho kubana umunsi ku munsi. Tugwaye ikaze. Agace ka Mubambiro gaherereye muri grupuma ya Kamuronsa teritwari ya Masisi. Ako gace kakaba karimo ikigo cya gisirikare cy'inkambi y'abacanshuro abarizwa mu itsinda rya Wena Group baje gufasha leta ya Kongo guhashya mu mutwe wa M23. Muri ako gace kandi niho hari ibifaru n'izindi mbunda za BM zari zimaze iminsi zirasa mu mujyi wa Kicanga, Mushaki n'utundi duce dukomeje kurwanirwamo n'inyeshyamba za M23 na FARDC ndetse n'abambari bayo biyemeje gufashanya na M23. Isoko y'amakuru ya Rwanda Tribune iri mu ibambiro ivuga ko mu gitondo cyo kuri uyu wa gatandatu tariki ya 26 Gashyantare humviswe iturika ry'ikintu kidasanzwe muri ako gace. Nyuma yaho ibimodoka bya Burende byari byabyutse biminjagira amasasu mu gace ka Sake, aho umutwe wa M23 wanganye na FARDC ufatanyije n'inyeshyamba za FDLR ziyobowe na Major General Silencieux. Nk'uko isoko y'amakuru ya Rwanda Tribune yakomeje ibihamya ivuga ko abaturage biboneye amaso igifaru cya FARDC cyaka umuriro nyuma y'iturika rihambaye, bikaba bivugwa ko cyarashwe n'abakomando ba M23 bari bacengeye mu birindiro by'abacanshuro ba Wena Group. Twashatse rero kumenya icyo uruhande rwa FARDC rubivugaho. Ku murongo wa telefone bahamagaye Lieutenant Colonel Njike Kayiko ababwira ko ari amasasu menshi bitamworohera guhita avugana n'ubuyobozi bw'ingabo za leta ziri muri ako gace. Yizeza ko hagize icyo amenya yatanga amakuru y'impamuko byaba byaraturikiye ndetse bikanumvikana muri ako gace ku buryo butunguranye, kandi abenshi bavugaga ko koko ari ikibazo cyatejwe cyane na M23 nyuma yo kurasa icyo gifaru ndetse n'icyo gisasu ku buryo butunguranye cyane. Twibutse ko n'ubwo bikomeje kuvugwa mu gihe ibibazo by'umutekano mu cy'ubwicanyi bukorerwa abanyekongo bavuga ikinyarwanda, irumbuka ry'imitwe yitwaje intwaro, imvugo z'urwango n'ibindi bikorwa bibi bikomeje gufata intera by'umwihariko mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ni mu gihe umutwe wa M23 ukomeje kwigarurira uduce twinshi. Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ikomeje kwegeka ibibazo byayo ku Rwanda no kwemeza ko uyu mutwe ufashwa narwo, n'ubwo urwo rubihakana ndetse bakavuga ko ibyo bavuga batazi byari byahubwo ari ugushakira aho bashyira ibinyoma byabo ndetse n'ubo begekaho intege nke zabo. Umuyobozi mukuru w'urwego rw'igihugu ngishwanama rw'inararibonye Tito Rutaremara yasobanuye ko muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo hari ibibazo bibiri binini, ari byo imiyoborere cyangwa imikorere mibi no kubura ubushake bwa politike. Rutaremara ahamya ko ikibazo cy'uburasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo habonetse ubushake bwa politike cyabonerwa umuti kandi ariyo ubwayo yakirangiza. Ubushake bwa politike kandi nibwo bwarangiza ikibazo cy'imitwe nka FDLR, ADF, Red Tabara na za Maimai
Mai. Tito Rutaremara yahishuye uko M23 yagiriye inama Tshisekedi yuko harandurwa iyi mitwe ariko akinangira umutima. Yavuze ko Tshisekedi yasabye abayobozi ba M23 kumugira inama ku kibazo cy'uko imitwe irwanira mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo irenga 130 yatsindwa ikavaho. Bamusabye kubafasha gushyiraho batayo eshatu, imwe ikava mu burasirazuba ndetse ikava mu basirikare ba M23, indi ikava mu basirikare ba Bemba, indi ikava mu basirikare ba FARDC, zigatorezwa hamwe. Uwo mutwe ugahabwa ubuyobozi bumwe, nyuma bakabaha amezi 4 cyangwa 5 bakaba babohoye uburasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo yose. Icyo gitekerezo Tshisekedi yaracyemeye ariko ntiyagishyira mu bikorwa. Tito Rutaremara ati habonetse ubushake bwa politiki, ikibazo cy'uburasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo gishobora kurangizwa nayo ifatanyije n'ibihugu bifite imitwe y'iterabwoba mu burasirazuba harimo u Rwanda, Uganda ndetse n'u Burundi. Asobanura ko ibi bihugu igihe byaba bimaze gutsinda iyo mitwe y'iterabwoba byafasha Repubulika ya Demokarasi ya Kongo gutsinda indi mitwe ya za Mai Mai iri mu burasirazuba bwayo. Hari ubushake bwa politiki kandi Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ikemera gushyira mu bikorwa amasezerano yasinye yose. Iki gihugu n'ingabo z'umuryango wa Afurika y'Uburasirazuba barangiza ikibazo cy'imitwe yose iri mu burasirazuba bwa RDC. Ubushake bwa politiki kandi nibwo bwatuma ingabo zose RDC yakura n'ahandi zaza zikarangiza ikibazo cyo mu burasirazuba bwayo kuko ntabwo gikomeye cyane. Tito Rutaremara asanga gutsinda imitwe yose irwanya leta, gushyira mu bikorwa amasezerano yose arimo kwambura intwari imitwe yose, gushyira ababikwiye mu ngabo za leta, kubasubiza mu buzima busanzwe no gucyura impunzi bitazana amahoro arambye muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Ati igihe cyose RDC ifite imiyoborere n'imikorere mibi, igihe cyose bampatse ibihugu bakinyunyuza ubukungu bwa RDC uko bishakiye, igihe cyose ruswa n'ikene wabo n'izindi ngeso mbi zose zikirangwa mu buyobozi bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo nta mahoro izagira. Asobanura ko kubera uburyo uburasirazuba bwa RDC ari agace kabayeho mu gihe kirekire nta butegetsi buhamye, igihe cyose imitwe irwanya leta yakongera ikirema, ikibazo kikongera kikavuka. Ati njyewe icyo ntekereza numva RDC yose ikwiye kubohorwa. Yabohorwa nande? Yabohorwa n'abanyekongo ubwabo. Rutaremara arasanga igisubizo gihamye cyo kubohora RDC ari uko niba koko M23 ari umutwe w'impinduramatwara w'abanyekongo, ukwiye gushaka urundi rubyiruko rw'abanyekongo hirya no hino ikarukoraho ubukangurambaga, ikarwongerera ubumenyi, bikarwigisha politike, bakaruha n'ingengabitekerezo yo kubohora igihugu cyabo. Urwo rubyiruko rwakora ihuriro riharanira impinduramatwara, rigashyiraho ubuyobozi buzima buziyobora mu kubohora igihugu cyose cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Perezida Kagame yavuze ko iki kizakemura ibibazo by'umutekano ari ubushake bukomeye bwa politiki bwo gushyira mu bikorwa imyanzuro iba yafashwe. Ati igikenewe cyane uyu munsi ni ubushake buhamye bwa politike mu gushyira mu bikorwa ingamba ziri gufatwa n'akarere. Ibi bikwiriye kuba ibigamije gukemura ikibazo rimwe na rimwe, ndetse kandi rimwe na rizima ari nacyo kizazana impinduka mu gukemura ikibazo cy'umutekano muke muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo no mu bihugu bituranye. Perezida Kagame yavuze ko u Rwanda rwiteguye gutanga umusanzu warwo mu kugeza ku gisubizo kirambye kuri icyo kibazo cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo gikunze koko kubaberera agatereranzamba kanyena wanzamba, kikaba ikibazo simusiga kandi gikomeye, ndetse kandi we inama ye ivuga ko byanga byakunda icyo bazamukeneraho ndetse n'icyo bamwifuzaho zagitanga. Turagukunda cyane.